Nongeye kubaha ikaze aho muri hose nizere ko amahoro y'Imana akomeje kuba yabana namwe. Mu by'ukuri ni ibibazo bikomeye cyane, ni ibibazo biteye ubwoba, uraza kumva aya magambo biraza kugutera ikibazo gikomeye cyane kuko ni ibibazo cyane. Urabona hano mu karere ka Gasabo, umurenge wa Jabana, akagari ka Ngirigi, umudugudu wa Muberinka, aho rwose abaturage bari mu nzu bagiye bumva ikintu kirakubise cyane n'umuvuduko mwinshi cyane. Mu by'ukuri bihutira kujya kureba ibibaye, basanga ni imodoka iri mu bwoko bwa dina, ipakiye ibicuruzwa bya Bralirwa. Mu by'ukuri iyo modoka yari ifite purake ya RF 644. Ni ukuvuga ko ni ibibazo byari bikomeye cyane, aho rwose mu by'amahirwe baje gusanga komvayeri na shoferi ntacyo babaye, ariko bangiritse biteye ubwoba. Mu by'ukuri shoferi diregisiyo yari yamukanze mu bugabo, ariko mu by'ukuri yavuze ko ari kumva byamukomeranye. Icyo bamufasha ni ukwihutira kwa muganga bakareba ko hagira icyo bamufasha, ubuzima bwe butarahitanwa n'urupfu. Mu by'ukuri komvayeri twasanze ugutwi kwacitse, atubwira ko nawe afite uburibwe buteye ubwoba, biteye ubwoba cyane. Mu by'ukuri batubwiye ko iyi modoka yari ivuye muri Bralirwa igemuye ahantu bita i Kanombe, hano ku murenge wa Kanombe, mu kagari ka Rubirizi, umudugudu w'Umunara. Mu by'ukuri batubwiye ko ariho yari igemuye ibicuruzwa bivuye muri Bralirwa, ariko ntabwo byayishobokeye kuba yagera aho igiye. Mu by'ukuri ni ibibazo bikomeye cyane kuko natwe twahageze, batubwira ukuntu byari bimeze, batubwiye byinshi cyane twumva neza tubiburiye igisubizo. Mu by'ukuri twaganiye n'abaturage, ikinyamakuru cya Rumaziminsi TV batubwira ko ikiri gutera iyi mpanuka cyane cyane ngo ni imihanda iri gukorwa n'Abashinwa, biri guteza ikibazo gikomeye cyane, ngo mu gihe itaruzura ahantu hari kunyerera cyane, bigatuma nabo ubwabo bagira ikibazo gikomeye cyane, kuko abaturage batuye munsi y'umuhanda bari kurira cyane, bafite amarira menshi cyane, bari kuvuga ko anytime bahitanwa n'impanuka nabo, nka kuri iyi modoka iba iguye ikagwa mu mukingo, ishobora kwitura hejuru y'inzu zabo, ugasanga bibaye ibibazo. Mu by'ukuri iyi mihanda bari kuyishinja ko iri kumanura amazi menshi cyane, ikajya kubasenyera amazu, kuko ni ibibazo bikomeye cyane. Twabasha kwegera Abashinwa tubabwira ko bareba ukuntu baca imigenderano kugira ngo badahitana ubuzima bw'abantu benshi, kuko ni ibibazo bikomeye cyane. Kuko urabizi, iyo umuhanda ugikorwa usanga ahantu hanyerera cyane, batarashiramo amagaraviye cyangwa se kaburimbo, ugasanga biri guteza ikibazo gikomeye cyane. Mu by'ukuri icyo twasaba nk'ubuyobozi bubasha kutwumva umunsi ku wundi, ni uko mwabwira bari Abashinwa, mwe mubifitiye ububasha, kugira ngo babashe gukosora, hanyuma batica abaturage, kuko ariya mazi nayo ubwayo ari kumanuka cyane. Noneho byafatirana n'uko imodoka ziri gucaho ari nyinshi cyane, ugasanga hanyereye cyane, ugasanga nk'imodoka ifite nk'amapine amwe aba ari nk'ipasi, bigatuma imodoka zinyerera cyane zikajya kwitura ku baturage. Mu by'ukuri ni ibibazo bikomeye cyane, abenshi bari gushaka ukuntu bakimuka, byagoranye cyane, aho umugabo yari afite abapanga bagera muri 5, noneho abapanga babona ukuntu imodoka zitangiye kugwa hejuru y'amazu yabo, ni ukuvuga ngo bose bamucitse batanamwishyuye, kuva ko ni ibibazo bikomeye cyane. Barebe ukuntu bakegera abo bayobozi, babasabe kuba bavugira mu by'ukuri, bakabasaba ubuvugizi kugira ngo babashe gukosora iyi mihanda mu gihe itaruzura, hanyuma bitaza guhitana ubuzima bw'abantu benshi cyane. Rero hano ni kuri Rumaziminsi TV, nizere ko wakanze subscribe kugira ngo tujye tubona mu makuru yose. Guys, murakoze cyane, bye, Imana ikomeze kubarinda ibihe byose. Ciao.